Reka nongere nguhe ikaze muntu udukurikiye kuri Zara Magazine TV awuherereye mu bice bitandukanye by'u Rwanda n'imburi no mu mahanga kandi turagusuhuje turanagushimira uburyo ukomeje gukurikirana ibiganiro byacu n'umusanzu ukomeye uburi kuduha. Iyi ngiri rero tujemo ni Love Talk. Ni Love Talk mwari mukumbuye muri benshi mwatwishyuzaga muri benshi ntabwo twari twarayiretse ahubwo hari ukuntu gahunda ziba zaje zikaba nyinshi te wakajya mu mahanga gushaka amafaranga n'ibindi nk'ibyo ugasaba turi kuburana ariko tuba duhari niyo tugiye kugarukaho n'ubundi topic tuba tuyifite turi buganireho ariko mbere yuko tujya kuri topic reka ngubwire yuko kuri www.zaramagazine.com niho hantu uri busanga amakuru yizewe kandi agezweho ikindi kandi urebe filime yitwa Inzika series urayisanga kuri YouTube channel yitwa Inzika series ikindi Zara Pictures turagufotora turagukorera video ewan yaba filime ushaka gukora yaba ubukwe yaba iki turahari ku bwawe ikimenye imenye hera no kuri iyi video uri kureba uburyo isa neza birahita bikwereka ngo ari ubukwe bwawe cyangwa se ari filime dushaka gukorera twayikora gute ikindi dufterega n'umuntu witwa Theo ahanga harakuyoborera ubukwe bwawe ni MC mwiza nimba ushaka yuko ayobora ubukwe bwawe uje kumbuga nkoranyambagaze yitwa Mwari Theophile ibintu birahita biba mahoro ikindi kandi kora subscribe ahanga tatuzajya agira ikintu na kimwe kigucika kuko ibintu byose tuba turi nabyo Theo umeze gute wa mugabo ariko buriya iriya filme yitwa Inzika series abantu batarayireba baracitswe bareba filme cyangwa baracitswe kandi geze kuri episode ya 7 a filme narayibonye ndumirwa wowe udukurikiye guhera uyu munsi genda niba utarareba na episode ya mbere uhere ku ya mbere ugeze ku ya 7 kabisa birakureba kuko iya 8 igomba niwe dutegereje kugira ngo dushyireho iya 8 kandi nibaza abantu batarayireba icyo banareba aya iriya filme maze abantu bakuye ingofero ahubwo harimo abantu bakuye ingofero bakinye banyemeje umunsi umwe tuzabatumire mu kiganiro tuganire nabo oya hari nibiganiro byatambutse bamwe na bamwe twagiye tuganira nabo ariko hari nabandi none aho tugiye kuzana muri iyi minsi umunsi waruri mu mwanya wambazaga ngo harya ngo umuntu yagendera kuki ahitamo umuntu bazabana eh nkatwe okay nkanje kuko ninjye uri kuri kamera Kasimu reka mubabarire yavuze ngo nabandi nkawe nabandi nka Kasimu tutarahitamo yego ni iki twagenderaho kugira ngo duhitemo umuntu tugomba kubana cyangwa se tumumenye kuko ni urugero nka Kasimu afite nk'abakobwa barenze babiri iyo mubajije ati se umuhungu ufite ihe gahunda kushaje kukuze urafata icyemezo ryari gana ngo ngiye ngo ndacyabireba neza ngo ntago ngo ndamenya ngo iki niki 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 hari nabandi benshi bameze nka kasi ni ibicyo ubundi umuntu yagakwiye kugendera havuga ati uyu muntu niwe tuzabana uvuze ikintu cyo guhitamo nyibutsa kuri topic twarangirijeho mu minsi yashize dukora laptop ugende uyisubiremo n'abantu badukurikira barabikwishyuza babeshye ko igihe tuzagarukira kuri iyi kamera kwiyigira warabivuze si wabivuze urabyewe ikintu nijeje abakunzi umva ikintu nijeje abakunzi ba Zara Magazine TV ntago uyu mwaka uzashira nticaranye kuri kamera n'umuntu wanjye gutya ahanga uyu mwaka nushira ikibazo cyawe azamenye ko nababeshye uvuga ubutaho ubushize waravuze ngo nitwongera kuza waranavuze ngo wanashyizeho ntuza kondisiyo y'amakomantere uravuga ngo niyaboneka komantere zimwe ariko nazo nabonye ziranarenga ariko n'ubundi tuba arahari ariko nta none se aze kuri kamera se n'umunyamakuru nako ubwo bwo ngo topic dufite we ntikure ntirareba kandi namaze guhitamo well now ikibazo kikavuga ngo ese mu byukuri umuntu yagendera kuki ahitamo umuntu bazabana yego cyase ni iki yabwirwa cyamubwira ko umuntu bari kumwe ari we bazabana turabigendanisha byose n'ubundi ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye yuko turi muri position nziza yo gukora iki kiganiro kubera yuko yaba ari jyewe nahisemo yaba nawe nanjye nahisemo abadukurikiye yuko wahisemo oya nahisemo rwose njye mfite fiance mubimenye rwose
ufite fiance utarateye ibitu bibona oya ivise ni ngombwa ngo turitere bira bintu byivi nabyo no kwambika impeta abari nko abari nk'igihamya cyase kimenyetso well tuzabigarukaho ku mugani icyo narinchatse kugira ngo utaza kunyobya rutangira ngo twebwe ngo tutarahita ngo nagira ngo utaza kunyobya niyo mpamvu narinyuza lero straight to the point tugiye like kungingo turimo tuvugaho arimo kuvuga ngo ese mu byukuri umuntu w'umusiribatera abe umusore abe inkumi yagendera kuki kugira ngo ahitemo umupartenaire we bazabana eh umuntu utarahitamo kimwe cyo tugomba kumenya yuko ikintu cyo guhitamo ugiye guhitamo umuntu w'ubuzima bwawe bwose cyane ugiye guhitamo urihangana muri iyi minsi ngiye kuzajya nkoresha bibiliya cyane kubera yuko ndi umwemera birira ngo iyo maze guhitamo uwo muntu abakuru mfite ko bari hafi kukwimika abarakara ko mu mara yawe arakagufa ko mu magufa yawe so urumva rero ntago ari ibintu byoroshye kugira ngo mu bantu buzuye isi urebe umenye akara ko mu mara yawe urabona amara ni inyama ntoya ntagari ibintu binini nakagufa akagufa urumva nta nubwo ari igufa ko mu magufa yawe yose ni ikintu kiba kigoye kugira ngo uzarecognize uzamenye mu by'ukuri icyo kintu noneho ubu tukaba turi kuvuga ngo ese mu by'ukuri nimba bigoye umuntu yabimenya gute kuri njyewe rero hari ibintu nka bitanu nabonye bishobora gutuma umenya mu by'ukuri yuko umuntu ari uwawe kubera yuko hari n'umuhanzi uririmba indirimbo za Kinyarwanda uvuga ngo numubona uzamumenya na mediara avuze ngo mama we yaramubwiye ngo numubone uzamumenya kandi koko ntiyibeshye uwo yavugaga yasanze ari nimurabyumva so rero ibyo nibikubwira yuko umuntu wawe aba ariho even na mbere yuko utangira gutereta cyane buriya uriya muntu wahisemo mbere yuko utangira no gutekereza ngo gukunda ngo ibiki ni yari ahari ameze kuriya gutegereje yicaye kuriya ibaze yuko umuntu uruta uzavuka nyuma yawe nka nyuma y'imyaka 10 cyangwa 5 cyangwa ingahe abarakara ko mu mara yabarakagufa ko mu magufa yawe rero nabonye ibanga ryo kugira ngo uzamenye ngo uwo muntu ninde uzamenye ngo ese ndagenzura gute kugira ngo menye ko umuntu ari we koko nabonye ari ibintu bitanu ugomba kureba icya mbere ubwo umutwe w'inkuru uragira ati ibintu bitanu bizakubwira umuntu mugomba kuba ubona umutwe w'inkuru icya mbere ni uko udakwiye kuba influence na societe ubwo tewabivuze mu rurimi rw'igifaransa ni ukuvuga ngo ni umuntu uzakunda nta muntu n'umwe ukugira inama yo kumukunda cyangwa se umuguhati nta wundi muntu uri ugomba kubigiramo uruhare hanze yawe nawe ugomba kuba ari nk'aho ariwe ugusunikira kumukunda cyane birumvikana kubera yuko niyo mpamvu mu kinyarwanda bavuga ngo ijisho ry'undi rikurebera umugeni niyo mpamvu uramutse witaye kuri external factors witaye ku bintu biri inyuma byarangira ukunze utari uwawe ni ukuvuga ngo reka tubwira ba bantu bazana amafoto akakwereka ngo dore uyu ngo n'uyu ngo ubu ngo wamitira mu kibugu bamaze kukinyereza nta n'umwe uba urimo kera tukiga baravuga ngo mace iba yamurenze muri abo bantu ujya kugisha inama ngo nkunde uwuhe nta n'umwe uba urimo rwose ashobora no kuba arimo ntitubihakanye ariko kuba ijisho ryawe ridashobora kumubona uwo ntabwo ari uwawe icya mbere rero ni icyo ngicyo cyo kutita kuri ku bandi kuruta uko ngo nta third party igomba kubizamo ni ukuvuga ngo ni wowe wa mbere ukwiye kuba umenya ngo umuntu wawe kuko nakara nyine kawe ibyo ari byo byose ni wowe uzamara yawe ni wowe uzamagufa yawe ni nawe wenyine ugomba kumenya igufa ryaguturutsemo akara kaguturutsemo cyane according to the bible aho tuba dushyizemo na spirituality kugira ngo abemera babyumve neza icya kabiri hari abantu usanga amahitamo yabo asa naho ari gushingira ku isi kuruta uko ashingira kuri we nimvuga isi wumve ibintu materiyeri bifatika kamite ngo urugero
hari umukobwa twigeze guhura turaganira iki uri kumaze oya duhuye gutya bisanzwe hashize nk'amasaha abiri ahita ambwira ati rero nge nawe ntabwo twakundana urakonje yumva ko ari uko ntabwo ntabwo ryoshya oya ngo nende kumuteretari kwa kundi umuntu akubwira uko yakubonye aba ati ngemba nshaka abahungu bazi kuryoshya abahungu basohoka bagira ute bagira ute kandi suraryoshye yes byihorere nzabibaza oya nge ndaryoshya siba nzabazo wahise mbere niba uryoshya ko so urumva we guhitamo kwe bigendera ku bintu biri current bigendera ku isi yeah sure so rero ni cyo bakubwira ngo nujya kugendera ku isi izagushuka kubera yuko nibyo twa nibyo navuze mu kiganiro cyatambutse ndavuga ngo isi icyo yihaye ni kigusubiza sibyo nimba isi uyeretse yuko ukunda umuntu umeze gutya wa muntu umeze uko ngo kwazishaka muri yasi aze muri iyo shusho kandi atari ko karaka atari bo wawe nimba isi uyeretse yuko ukunda umukobwa like wamanatire let's say yasi izashaka uburyo ikuzanira umuntu umeze gutyo kandi atari we isi nuyereka yuko ukunda umuntu ufite conditions zimeze isi izashaka uburyo yiyeranje kuzanira wa muntu kandi atari wawe cyane icya gatatu nawe icya gatatu rero icya gatatu kandi gikomeye cyane no iyo ujya guhitamo umuntu uzaba mutima w'urugo umuntu uzagira umugore umuntu muzabana ubuzima bwose umuntu uzakubera umugabo umuntu ugomba kumvira umutima nama wawe nujya guhitamo umuntu uzakubera umugabo nujya guhitamo umuntu uzakubera umugore nujya guhitamo umuntu uzakubera umutima w'urugo nujya guhitamo umuntu uzakubera umutware igakumvira umutima nama wawe nukuvuga ni wowe ubwawe ugomba kwicara wowe n'umutima nama yawe mukajya inama ukavuga ati uyu muntu nyamara ndi kumva ari we kubera iki kubera yuko umuntu utiyumva ntabwo ashobora kumva n'abandi icyo cyo kiri simple buri muntu wese uduteze amaso n'amatwi yacyumvishe yego nicyo njya nkunda kubwira abantu nuhura n'umuhungu cyangwa ugahura n'umukobwa sibyo ukabona hari ibintu wamushimyeho ariko hari nibyo wamunenzeho hari utuntu tw'udu-question mark umufiteho buryo umuntu ntabwo ugomba no kumwitaho si uwawe kuko umuntu wawe na za defo wamubonyeho uhita wumva ufite imbaraga zo kuzihanganira ntabwo wowe uzibona nka defo zatuma nyine uvuga ngo ariko uyu muntu uhita ubona uvuga ati biriya ukumva izo mbaraga zo kwihanganira izo defo afite wahise uzibona na mbere y'uko ubibona nk'ikibazo niyo mpamvu ugomba kwita ku kumutima nama wawe ukumva icyo ukubwiye ukumva iki ntugende ngo kanaka ngo n'inshuti yanjye ambwira ibi kanaka n'inshuti yanjye ambwira ibi kanaka n'inshuti yanjye ambwira ibi uhugiye muri ibyo ngibyo wasanga ku isi nta muntu wawuhari cyane kuko buri muntu wese nabona umuntu wazamukritika icye yego ni wowe rero ugomba kugendera ku byawe nimba wakunze umuntu wamukunze nta kindi hari icya kane rero icya kane cy'ingenzi ndetse kinakomeye ugomba kuba icyo ngicyo cyo kiri guhitamo umuntu umupartenaire muzabana ubuzima bwawe bwose ariko kiri no mu buzima bwose muri rusange iyo ugiye guhitamo ikintu gikufitiye akamaro ugomba kuba uri decisive ugomba kuba uri a decision making person ugomba kuba uri umuntu ufata icyemezo kubera iki ugomba kuba uri umuntu ufata icyemezo iyo ugiye guhitamo umuntu muzabana hari abaza bakubwira ati gahita kugifite byinshi byo gukora ugiye kurongora gufiyansa nicyo kintu kigezweho urimo urabyumva kandi nimba wa muntu ari uwawe hari igihe ukutinda ariko acika intege cyane cyane nimba mu magambo make mu rugendo urimo ntabwo uzabura ibiguca intege ugasanga ufashe icyemezo cyo gukunda umuntu wawe wahisemo gahita uri muremure kuri muremure urahitamo umukobwa mugufi undigikara urahitamo umukobwa w'inzobe uri inzobe urahitamo umukobwa w'igikara guti so rero icyo gihe babisaba ngo ube uri decision making person ube uri umuntu ufata icyemezo uvuga uti no matter what others are saying ntitaye ku cyo aba bari kuvuga ntitaye ku cyo ibi bigenze gutya uyu naramukunze ngomba gufata icyemezo nimba ari ukumurongora nkamurongora nimba atari ukumuhitamo ubwo se yamuhitamo
ariko ruvuga ngo iyo ugiye kuhitamo umuntu muzabana ugiye guhitamo umutware ugiye guhitamo umufasha ugiye guhitamo umutima w'urugo ugomba kuba uri umufata iki ari nawo mwanya abantu bajya bakunda guta ukumva umuntu akundana nundi ariko akajya kubya ngo ya muntu ngo mabona ngatari we tuzabana nimba umuntu ubona atari we muzabana kubese turi kumutaho umwanya yego ngo mba mbona ngo tutazabana ngo mba mbona ngo ntazi ngo nyine ngo ari ukuntu rewe umuntu ukabona ntuwawe muri kumwe kubera iki urakuze uri gukabaka imyaka 30 cyangwa uranayirengeje uracyakundana n'umuntu uvuga ngo ndabona atari we tuzabana wabaye singo bikagira inzira ugafata na time yo guhitamo uwo muzabana kuko nimba uri kumwe n'uwo bizana kugora kureba uwo muzabana kuko uri busy wa muretse ukaba singo ugafata umwanya uhagije wo guhitamo uwo muzabana cya gatano rero wamaze kutita kuri societe wamaze kugira gute wamaze gufata decision wamaze kutita kuki wamaze gutandukana ibyo byose wabirenze shyira mu bikorwa shyira mu bikorwa kuko icyemezo cyose ufata utagishyira mu bikorwa bari zero niko na Kasim bamuca iyo ngingo yagengarareba Kasim ariko nawe irakureba irakureba impamvu nyivuze no kukureba abantu baravuga ngo utinda mu nturo kayamburirwamo gutinda mu nyamugacyura imifuka ibigufa ngo rero ibintu byose niba amaze kubivuga ibintu byose niba amaze kubireba ntabwo witaye kuri societe ntabwo witaye kugira ute wafashe icyemezo niba wafashe icyemezo ukavuga uti uyu muntu nuwanjye ukamwambika iyo mpeta ishyira mu bikorwa ubona abakobwa bambara fiancée bakayimara imyaka 5 ubona abakobwa bambara fiancée bakayimara imyaka 10 ubona abakobwa bambara fiancée bakayimara imyaka 3 ugasanga binarangiye bayinobojemo bajugunye kandi barakoze ibirori bagatumira abantu bakajya gutangaza amakuru bakagira gute hagashya ugasanga iviri hezeyo so telefo ni ihejuru y'ibyo byose hakwiye kuba hari kuza support in application gushyira mu bikorwa ibyo ibyo byose utekereza iyo utabishyira mu bikorwa uburi nka wa muntu wuzuza inzu mu bitekerezo cyane cyane ikindi wenda ngira ngo nibyo bintu bitanu kandi turabihamanya ariko hari ikintu abantu bashobora kuza kwibaza bagatangira kureba nibindi ku ruhande ngo umuntu ngo muhuza n'iki ibyo byose ujya kubigeraho kwanza ujya gukundana n'umuntu waramaze kumenya yuko muhuza twe twageze kuri step yo kuvuga ngo kumenya ngo nkoza amahitamo y'umuntu tugiye kubana abantu biga like muri kaminuza cyangwa abantu biga muri rusange hari icyo twita prerequisite like utuntu tubanziriza akaba n'icyo twita core ishingiro noneho ibyo bya prerequisite twa twabivuyemo hari n'icyo bita twageze muri core n'abantu baba mu bintu bya project managing se cya bya business ari cyo bita imbanziriza mushinga hakaba n'icyo bita umushinga rero ibyo by'imbanziriza ibyo bya prerequisite ibyo twabivuyemo bikingo kwiyumvanamo ibyo twabivuyemo tugeze mu mushinga mindana twageze mu kuvuga ngo wageze aho fatike uvuga uti ngeze kuri stage yo guhitamo kumwiyumvamo byararangiye kumukunda byararangiye ntago mbigishaho umutima inama ibyo byararangiye twabivuyeho ibyo bitanu twavuze ni bya bizavungura noneho nteye intambwe nkoza amahitamo yanyu yego Kasim kora amahitamo yanyuma nawe wa musore uri kutureba kora amahitamo yanyuma kuko nawe stage ya gatanu ushyira mu bikorwa njyewe gushyira mu bikorwa njyewe igihe nabahaye se ko nkizi waduhaye umwaka niturasubira mu biganiro nzakizana nimushaka kumpakanya waduhaye umwaka igihe nabahaye narababwiye ngo umwaka utaha waraduhaye mu kwa mbere turi muri 2022 waratubwiye ngo umwaka utaha nanabwiye ko uyu mwaka aribwo nzabereka umukunzi ariko oya nanabwiye ko kasi rero numpakanye nazagara muri iki kiganiro ntaza kugaruramo ibintu navuze ntacyo ubwo n'umwaka utaseka atarikera uyu munsi tugeze muri kimwe cya kane cyo kwanza njye cyo nababwiye nuko uyu mwaka uzashira naberetse umuntu abakunzi ba Zara Magazine TV bamubonye boss bakeneye umuntu kazi ntibakeneye umuntu uyu muntu kazi nyine ariko se wababwiye ko na hano tuba turi kumwe tewe ariko ko ariko badashaka kujya kuri kamera nta kujya wa mbere uyu mugabo ntacyo mvuze buriya Kasimu ahindukije kamera gutya nta muntu babona ahindukize turebe yes ngira ngo ni ibyo bintu bitanu
bizagufasha guhitamo umuntu mugomba kubana mwabasore mwe mufite abakobwa batanu ngo muri kujya kwerekana amafoto mwabakobwa mwe ngo mwirwa mugi inama ngo yafite amafaranga ngo nayafite ibyo ngibyo nta na kimwe kiri mu bintu bitanu bizakwereka umuntu mugomba kubana tewe n'umuntu w'umugabo nawe yahisemo nanjye ndi umuntu uri kumugwa mu ntege nahisemo ubu ngubu rero nawe hitamo kasi muhitamo nabande bantu ntavuza amazina bari kutureba nibahitemo namwe mwakobwa mwe muhitemo iyi ni Zara Magazine TV ntacyo tutazabakorera tuba turi kubasharinga experience we mukora subscribe ubundi urebe nibiganiro niba ufite nigitekerezo gitandukanye nibyo twavuze gishyire muri comment oya zanaze tumuha umwanya hana kivugeho nyina duhe nibitekerezo rega na hano mujye muza tubicazemo hano hagati muduhe ibitekerezo wakoze kudukurikira.